Ni ukuri nta Ngaho kibazo. murabe. Sawa. Egari, usiko ntari namenye ko wagumye Ariko ku Mimi, murongo. Mimi, Mimi, uriya musaza muziranye? Uyu, uriya musaza? Uriya Se musaza, uzi ko mpamvu twari tumukubite mu gipangu mo hano ejo bundi? Muziranye? Ariko Niko se Mimi. ko yari ari kumbaza ubwiherero? Ariko Wowe arakubaza ubwiherero gute? Uriya musaza uzi ko hano ahaze nk'aho yahubatse? Ejo bundi twari tuhamukubitiye. Arahaze se? Jye ndabizi, nari Utabizi. nahamusanga. Ubu se umwanya mumaranye hano hanze ntabwo nawurebye? Kandi wa mukobwa we, n'abagabo rwarahize. Ndahira ko batazagushyiramo iya kabiri n'iya mbere itaravuka sha. Wese ninde wakubwiye ko ntwite? Are, noneho ibyo ni ibijumba wahaze. Ntahaga se, ntabwo mba nari. Papa wawe ntiyaraguhondaguye ejo bundi ngo uratwite sha? Byose birakureba. Eh, bitandeba se. Nkunda mu wundi dupfa iki? Wowe unyangiriye. Eh, dupfa uburaya bwawe. Uraya se wari wandara mu maguru? Ese wowe n'abagabo buri gihe ninde uri kumwe n'abagabo? N'imimi, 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 n'imimi n'abagabo. Uramerekeza se ufatira? Subira mu gipangu, ugenda.